Mbanje kubasuhuza mwebwe muba mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye. Rero ni nyuma y'aho turi hano muri Congo, ahari kubera intambara ikomeye cyane y'ubutita, aho M23 iri guhangana na FARDC bifatanyije n'u Burundi. Nk'uko mubyumva rero, muri kumva aya ngaya ari amasasu turimo. Rero ni intambara ikomeye cyane. Mbabwira ati rero kanda subscribe nuko wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana. Ngiye tugiye kubana rero muri aya makuru. Rero ari kubera ahangaha ni Goma. Rero ni ibintu birakaze. Rero urumva imbunda n'amasasu biri kuvugereza ubuhuha hano i Goma. Rero ni nyuma yaho rero hari inama igiye kuba yateganya rero yo kwiyunga hamwe u Rwanda na Congo. Iyi nama ikazabera Washington. Rero ariko se bizarangira gute? Kandi iyi nama bivugwa yuko ko rero yatumiwemo uyu mu perezida w'u Burundi. Ese yitabiriye kuzaza muri iyi nama? Rero turaje rero dukomeze n'iyi nkuru yacu. Rero mbabwire uko M23 rero ifite intwaro irimo isama ibisasu barimo kohereza rero FARDC. Rero nk'uko mubibona rero, nkusi cyangwa muri kumva urusaku, rero ibisasu birimo biranagwa. Rero M23 ifite intwaro iri kwita isamira hejuru bya bisasu bigaturika. Ese iyi ntwaro noneho yavuye hehe? Rero abaturage rero bari aha ngaha bashungere ni benshi cyane. Rero umurwano uri kubera hakurya y'ubutita. Rero ibintu birakomeye. Ese M23 izemera kuba yarekura i Goma? Se bizagenda gute? Ese iyi nama y'imishyikirano yo kwiyunga amahoro yo bizarangira gute? Ibi ni ibintu twiteze rero kuri iyi nama izaba ejo bundi. Rero twebwe rero tugiye kubona aha ngaha, rero ndaje nze mbabwire ukuntu ibisasu hano turimo tubireba babinaga. Rero nk'uko mubyumva, turi mu rusaku rw'amasasu menshi cyane, rw'amasasu rwose ari kuvugiriza ubuhuha. Ibisasu birimo biraca hejuru biturika, tubireba, amabombe rwose ari gushwanyuka. Rero kandi subscribe rero ukore no ku nzogera kuri iyi channel. Rero mu gihe tugiye kujya tubagezaho amakuru nk'aya ngaya kandi twisesenguriye, twacukumbuye, twigiriye aho biri kubera. Rero ibintu hano byakomeye, rero ibintu birakomeye, rero urugamba rurakomeye hano. Rero urumva ni urusaku rw'amasasu menshi cyane arimo guhita buri kanya buri kanya. Twakomeye cyane. Umva rwose rwose, mwigire nyamuneka, ibisasu utaza kuza kubiturikana, bitaza kuza kuba byabangiza. Oya, nta kibazo, nta kintu bitugira. Ubwo ngubwo byabaturikana. Ubwo ngubwo kuri kuba muri kumva ibisasu byasaze bimeze nabi, mwahunze. Wapi pe, naguhunga mwana, dore reka twifotorere n'ubundi nta kibazo. Aha mushaka mwakigirayo kuko murabona ibintu birakomeye, ibintu birakomeye. Rero M23 rero ngo ifite intwaro y'akataraboneka, rero iri gusama ibisasu bitari byagera aho iherereye. Iyi ntwaro rero uko muyibona rero, murabona ukuntu ishinze, n'intwaro ihagaze kandi imeze neza cyane. Ese iyi ntwaro yaturutse hehe kugira ngo ibashe kuba yahashya uyu mwanzi? M23 rero iri gukomeza kurwanira i Goma rero kugira ngo ibashe kuba yayifata. Kandi ikindi rero, FARDC nayo ikomeje kuba yafatanya n'ingabo z'u Burundi mu kurwanya M23. Ese bino bintu biraza kuza guherera hehe? Ese sha Jean Bosco we, uko ubireba urabona bimeze bite mwana? Sha ibisasu none biri guturikira hejuru. Sha mwana, ni danger kabisa. Baba we, sha umva, dore rwa rusasu we, dore rwa rusasu we. Sha ibintu byakomeye, ibintu birakomeye. Iyi ntambara turikizwa n'iki rero? Iyi ntambara abaturage barimo barihera amaso, barimo barafotora. Yewe mukobwa, wakigiye sha, wakigiye mukajyana hirenge muri gufotora. Mufotora iki? Mwakigiyeyo. Oya, mwigire hirya, mwigire hirya. Muri kumva amasasu arimo aravuga, bimeze nabi hakurya, namwe murimo kwidedembya sha. Nose Claude we sha, nose ibyo bisasu ubona bari gusamira hejuru bimeze bite sha? Njye nihungenge nigiyeyo pe. Mwana, bino bisasu sha ni danger kabisa mwana. Mba nanjye natungitseho kamera, ngomba gufata amashusho nkakodinga, nkareba bino bintu uko bimeze. Aha aporodinga, nakubwira iki sha, ibintu byakomeye rwose, ibintu hano birakomeye. Ariko iyi ntwaro yo M23 ahantu yayikuye natwe ntabwo tuhazi. Aka ni agashyari kuri M23 rero, ukuntu irimo isamo ibisasu. Natwe murabyumva, turi mu masasu menshi cyane, urusaku rwo ni rwinshi. Ewana, turimo turirukanka duhunga ibisasu babinaga amabombe hano muri Goma. Rero komeza gukanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo dukomeze tubane muri iki kiganiro se cyangwa muri izi nkuru. Ndagaruka bwake noneho mbereka noneho amashusho noneho ya nyayo uko birimo biragenda. Urumva urusaku rw'amasasu rwo ni rwinshi cyane. Ngiye twabanaga rero ni Kwizera Jean de Dieu, reka mbabwire ati naho mu kanya. Mva mwana, mwigire ibisasu bitabaturikana bwabo, mwigire, mwigire, mwigire hirya. Dore ubu ngubu ngenda umunyamakuru washiduka ubu ngubu.